Ndabyibuka ko ntangira ibi bintu hari umuntu umwe nagishije inama, arambwira ati ababyeyi benshi b'abamama batangiye ibi bintu barafeyirinze. Ndangije ndavuga nti ngiye gukora uko nshoboye ibi bintu byanjye mbizamurira iyindi level. Nibwo nadodeye umwana imyenda ya gipolisi yazajya akina ari umupolisi, nanjye njya kwiga igare. Igare nagize mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka turi, murumva maze ntabwo wari urizi. Ntaryo narinzi, maze amezi 4 ndyize. Ngeze ku rwego aho ntendeka abagabo babiri nkabatwara. Hari benshi bavuga ati ni montage na mwamwe editinze mukabishyiramo. Ndababwira nti hoya biriya ni ibyanyabyo, njye igare nararyize. Uzabihakana azase mfata igare muhe umunyenga. Barambwira ngo twabonye video zawe bikancanga. None se wambabariye ukampa imbabazi rwose nkajya gusezerana. Iri kubona hano ari inyoni zaneyeho? Ntabwo ndi kubona ari inyoni zaneyeho rwose, ndi kubona ko ari intuza, ari amapeti rwose mwakoreye. Wambabariye rwose ukareka nkajya gusezerana, ndakwinginze mbabarira. Iyo ni imiteto y'abasivili. Si ngo abapolisi nta n'impuhwe mugira. Ahubwo ndi kubona ubukura urasezeranira muri gereza. Time to show up. Mutaba bana mbwira ubazi gute? Bakina neza cyane. Sawa murakoze. Mutayi uri kubabona abana bakina ubu babona gute? Mbwira nyine wisanzwe. Bakina neza cyane. Bakina neza cyane. Uri abafana rero? Abafana uko nako babonye agahita bamenya. Cyane. Nahise bamenya rwose. Reka tubasuhuze nanone rero nkuko mubibona nyine twakire ni abasitari, bamaze kuba abasitari kuko mumaze kubamenya. Mwabibonye tukigera hano i Musanze uburyo umumotari wese arahagaze avuga ati Nikita Nikita Nicole muze munsuhuze, bigaragara ko mumaze kuba abasitari mama Nicole. Niko turagenda ahantu hose tunyuze bati Nicole Nikita, ubu usanga abantu benshi bamaze kubamenya. Iyo ubonye aba bana ukuntu wenda urugendo byatangiye ujya gutangira channel ya YouTube ukabona naho bigeze ubu ngubu, urahabona gute? Iyo mbirebye mba numva icyambere binejeje. Nshima Imana mu mutima wanjye kuko hari ababitangiye ibi bintu biranga neza neza. Hari igihe wenda nk'umuntu aba avuga ati njye maze imyaka 2 byaranze, maze 3 byaranze, uko byagenda kose byambereye ikibazo cy'ingorabahizi. Iyo mbonye rero tubitangiye nta n'umwaka urashyika, nkabona ibintu byacu bitangiye kugera ku rwego abantu hose turi gutambuka ukabona bari gushaka kubasuhuza, barabazi, bari kubahamagara nk'abantu baziranye nabo, mba numva ari ikintu nishimira muri njyewe, nkumva nshimiye n'Imana kuba yaramfashije muri uru rugendo. Ni ukuri pe, mba numva binejeje. Ubu ngubu buragana hehe? Ubwo turagana heza. Ubu mba mbibona ko ahantu turi kwerekera ari heza. Ubundi icyambere ushobora kuba ufite impano yo guhimba, ukaba ufite impano yo gukora ibintu byawe, ariko ukagira imbogamizi y'uko ibintu byawe abantu batabasha kubimenya. Rero iyo watangiye gukora ibintu ukabona abantu bari kubimenya, niba tumaze kugira video maze kugira 95,000, ibyo ari byo byose abo bantu 95,000 aba ari abantu benshi iyo video yanyuze mu maso, ndetse bigaragare ko baba barayikunze. Rero rwose pe mba numva turi kugana heza. Nta gucika intege nkifite, nta kwibaza byinshi, igisigaye ubu ngubu ni ugukora cyane. Abantu benshi baradukurikirana. Ikintu cyantangaje, ejo bundi nagiye mu mujyi kugura itise, hari korali yari yampaye ikiraka, kuko nyine mu buzima busanzwe ndadoda nk'uko nari nabibabwiye. Noneho ndagenda babwira nti iyi tise rangahe? Mvuze ahita avuga ngo kumbe ni wowe. Ndavuga nti se kumbe ni njyewe uranzi? Ati nigwa nkureba, ati ijwi ryawe ntirihinduka, ati video zanirwa nzireba. Numvishe binejeje kuko nyine urumva hari igihe nkina ameze nk'umuturage, niyambitse ukuntu, nigize akabobo, ntwaye igare, urumva wenda nshobora kujya mu mujyi nambaye ukundi kuntu, nahinduye look. Ubwo rero mba numva binejeje kuko umuntu yumvisha ijwi akamenya, mba numva ari ibintu binejeje. Rero biba binejeje ahantu hose ngeze, ntabwo bapfa kutuyoberwa. Urumva ndi kumwe n'abana babiri, nkunda kubambika ibisa, ndi kumwe nabo bahita babamenya. Bahita babona ni umusirimu burya wikinisha bya bindi. Ni umusirimu w'umunyacyaro. Ariko mama niko ndajya ujya gutangira nk'iyi cano, wumvaga utekereza gute? Wumvaga byazagera aha ngaha? Ntabwo nabitekerezaga, kuko kandi urabizi twajyaga tuganira ukambwira uti ibintu bya YouTube bigenda gakeya, ntabwo umuntu ahita abigeraho. Ndarabyibuka ko ikiganiro twakoranye bwa mbere ku itariki nk'iyi ngiyi umwaka washize, ntabwo twari twagafunguye cano. Narababwira nti kumva nshaka kuyifungura, ariko hari ukuntu ubushobozi buba bukiri kwanga, ubona nyine ahantu tuba twaravukiye n'imikorere n'iki n'iki, ukabona ntibiri gukunda, ntabwo nari nakayifunguye. Byageze nyuma rero bintera imbaraga, numva ngize akantu k'ubushake. Ndabyibuka hari mu kwezi kwa gatandatu, ndangije nibwo nagize igitekerezo, ndavuga reka mfungure icano nanjye nyine bigende nk'uko abandi bibagendekera. Numvaga ntazi ko bizagera hano muri iki gihe gitoya bibaye. Rero pe byarantunguye. Urayitangira umubyeyi ufite abana bafite ubumuga, uyitangira ushyiraho nka video ya mbere, nka comment wabonye yaba izagucaga intege yaba n'izakongeraga imbaraga zabaga zimeze zite? Okay, ntabwo ntangira video ya mbere nabonye abanshi intege, nabonye abantu bantera courage, kuko ndabyibuka ko video ya mbere na uploadinze kuri channel yanjye ni ikiganiro twakoranye n'ubundi, abantu barakibonye baragikunda, bakajya bavuga bati courage n'iki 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 n'iki. Bigeze nyuma mfata umwanzuro wo kuzajya nkora ibiganiro byanjye n'abana. Abantu batangiye kujya banca intege dutangiye gukina comedy. Ariko buriya ntabwo umuntu wese ikintu cyose akoze mu buzima ntabura comment ziri negative n'iziri positive. Ibyo byose hari abakunda ibyo ukora, niyo byaba ari byiza hari ababyanga. Ntabwo ushobora kubona abantu bose bakunda ibintu byawe, cyangwa ngo ubone abantu bose banga ibintu byawe. Umuntu ajya ahura n'imbogamizi nyinshi muri uru rugendo tubamo, cyane cyane wenda nk'abantu bari kuvuga ati aba bana bafite ubumuga bw'uruhu ngo mba ndi kubacuruza, abandi bati wenda mu bijyanye n'imigire yabo, abandi bakavuga ibibazo byinshi, abandi bavuga ati abana umuntu ajyanye muri entertainment bakiri batoya, benshi bakicara neza, nikicara wicare neza, uko hariya muri kamera bari kukureba kandi ni kure barakujora, ndi kukureba. Rero umuntu comment nabonye bwa mbere zari zo kuntera courage, ibintu mwakoze ni byiza, Imana izabashyigikire n'iki n'iki. Ntabwo nigeze mbona comment ziri negative, kandi n'ubu ngubu ntabwo abampa comment ziri negative ari benshi, abari bakeya, wenda ari kuvuga ati wenda ibi n'ibi, kandi wenda imbogamizi bashobora kugira zirumvikana ku kijyanye n'imigire y'abana. Ntabwo abana njya mbasibye ishuri ngo tujye gukina comedy, nta nubwo abana njya mbakinisha buri gihe, hari igihe dukina nka weekend imwe tugakina twinshi nka za twa uploading iminsi myinshi itandukanye. Abana mba nabitayeho, nabashakiye umwarimu mu rugo, mbona bagerageza kumyigire. Urakomeza rero ushyiraho izindi video, ugeze aho ubona bitangiye gutwika. Mva nabonye bitangiye gutwika, nashyizeho video ya mbere ya comedy. Nuko sinzi umunyamakuru ku kinyamakuru gikomeye waje kuduha interview, nari mfite abasabu nka 215 na nyaprodinga, umva duhaye ikiganiro nko ku munsi abasabu 300 narababonaga. Ndavuga ni bya bintu biri kurya, nko mu minsi nk'itatu rwose abasabu 1000 nari maze kubuzuza. Nahise numva niyongeyemo intege, numva rwose ubushake buraje, ndavuga nti nubwo ubushobozi butaraboneka ariko kuva ubushake buhari mu kwizera bizakunda. Icyo gihe rero nibwo natangiye kujya nkina comedy, nshyiramo ubushake, tukajya dukoresha telefone, nkabona kubera ko kamera nabonaga byampenda ntitubikore, ariko uko byagenda kose ibyanyongereraga intege byari byinshi kuruta ibinshi intege. Uravuze uti dukoresha telefone, se wari wagera ku rwego rwo kuba wakwigura kamera noneho ubu? Ntabwo ndabugeraho, urumva ntabwo turatangira gufata amafaranga byibura ngo mvuge ni ku kwezi nafasha yawe ndabika aya ngaya nzaya saving nkoremo kamera. Cyo wenda ikintu ngiye kujya nkora nuko wenda amafaranga tuzajya dukoresha muri video wenda nzajya mba nayabonye YouTube yayampembye, ariko no mu kwizera nizera ko kamera nzayibona. Burya kwizera kurarema, kandi niba naratangiriye ku musabu 0 nkaba ngeze ku basabu 9500 hafi kugira 10000 mu gihe kingana nka gutya, hari abamaze umwaka batarageza n'1000, ni ibintu by'icyubahiro nakishimira, ndetse nkanashimira Imana yamfashije, nkanashimira n'abakobwa banjye batantererana bakamfasha. Ni ibintu numva nanjye nishimiye kandi nizera ko nta kitazashoboka hamwe no kwizera. Hari igihe rero nyine ababyeyi usanga iki gitekerezo wagize nticyashobora benshi. Umubyeyi ufite abana bafite ubumuga bw'uruhu babiri, umubyeyi yavuze ati ntangire YouTube abana banjye nabo bagira aho bava bagira aho bajya. Hari ababyeyi benshi babihitamo, nkawe rero ubishobora ni nk'izihe nama waha abandi babyeyi? Ndabyibuka ko ntangira ibi bintu hari umuntu umwe nagishije inama arambwira ati ababyeyi benshi b'abamama batangiye ibi bintu barafeyirinze, ati ntabwo nkwijeje ko uzabishobora. Ariko kubera umuhate n'umurava numvaga nifitemo muri njyewe, naramubwiye nti niba byarabananiye njyewe nzabishobora. Naramubwiye ndamubwira nti ibi bintu ndi kumva njyewe ku giti cyanjye nzabishobora mu kwizera, kandi koko ntangiye kubona ko nzabishobora. Njyewe ndabyibuka ko ikomedi zageze ahantu mbona nyine zitari ku rwego rushimishije, hari ukuntu ubona uri guha nawe ibintu abakiriya ibintu bidafite ireme. Ndangije ndavuga nti ngiye gukora uko nshoboye ibi bintu byanjye mbizamurira iyindi level. Nibwo nadodeye umwana imyenda ya gipolisi yazajya akina ari umupolisi, nanjye njya kwiga igare. Igare nagize mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka turi, murumva maze ntaryo narinzi, maze amezi 4 ndyize, ngeze ku rwego aho ntendeka abagabo babiri nkabatwara. Hari benshi bavuga ati ni montage namwe editinze mukabishyiramo, ndababwira nti hoya biriya ni ibyanya byo ngigane nararyize, uzabihakana azaze mfata igare muhumunyenga. Wenda ntago harazamo experience kuko ntago mbona umwanya wo kurijyaho cyane, kwa kundi umuntu ashobora gutwara igare akarekura ugasanga afatishije akaboko kamwe. Ntago ndagera kuri iyo etape kuko ntago nijyaho kenshi cyane, ariko naryize nshaka gukora iyo video ndi umugeni ntwaye igare. Numvaga rero uravuga ngiye kwiga igare kugira ngo nzakinire ya comedy, nagije nyikinye mbona birakunzwe, ndagije ndavuga ngiye kuzajya nkina comedy ntwaye igare. Umukobwa wanjye baramukunda kubera yakinya ari umupolisi, azajya akina ari umupolisi. Wa muganira iyo urebye iriya video ukabona iriya myenda bita bibaze se nkagiye gukodesha muri polisi y'igihugu. Narayidoze, ureba n'ukuntu ndi umuhanga mu kudoda, narayidoze inyenyeri nyifumaho n'ibendera mfata udutise ndatudoda mu mabara y'ibendera nshyiramo n'inyenyeri, ndangije ndagira wikubagana. Ariko Niki cyangwa urashaka kudusohoza nawe? Niki waramutse neza? Niki amakuru meza? Umeze neza? Ngaho mbwira rero, ese Niki ku ishuri abana ubu basigaye bakubwira gute? Vuga ariko neza wiko. Vuga ariko nandeba neza. Gore buriya. Goreba hano. Iyo ugeze ku ishuri bigenda bite? Neza. Abana se bajya bakubwira ngo bakubonye? Bakubwira gute? Neza. Bakubwira ko babona video zawe se? Na mwarimu? Nani ko? Ngo barakubona kuri video. Ninde ubikubwira? Vuga cyane. Abana twigana. Abana mwigana bakubwira gute? Ngo ye ngo dore wa kakana tubona. Yego. Ubaye umusitari ukiri umwana. Ngaho hana Nicole ambwire nawe. Niko ngaho mbwira wowe bimeze bite? Njyewe byatangiye niga mu wa kabiri, bakajya bambwira ngo ngwiki, bakambazagura ibibazo byinshi nkabura icyo nsubiza. Yego. Ibibazo byinshi natanamenya. Abana bajya kubwira se ko bakubonye kuri YouTube? Bakubwira gute? Barambwira ngo Ngo twabonye video zawe bikancanga. Nuko bikagucanga. Ugahita wumva umeze ute? Urishima? Uhita wishima? Hako niko narakubonye wabaye umupolisi. Urabyibuka nawe? Nadukinira kandi ari umupolisi. Kina ariko wabaye umupolisi turi ukuntu wabigenza. None se wambabariye ukampa imbabazi rwose nkajya gusezerana. Iri kubona hano ari inyoni zaneyeho? Ntabwo ndi kubona ari inyoni zaneyeho rwose, ndi kubona ko ari intuza, ari amapeti rwose mwakoreye. Wambabariye rwose ukareka nkajya gusezerana, ndakwinginze mbabarira. Iyo ni imiteto y'abasivili. Si ngo abapolisi nta n'impuhwe mugira. Ahubwo ndi kubona ubukura burasezeranira muri gereza. Uzaba n'umupolisi isa n'ubundi? Ntabwo mbizi. Uzajya ubikina gusa. Umusirikare. Akunda abasirikare Nicole. Ubwo rero ubutabaza kudodera n'imyenda y'abasirikare noneho ukine uri n'umusirikare. Nabuze ahantu itise nayikura. Keretse ubwo ngiye nkamugurira biriya biba bihanitse by'abasirikare bacuruza bisanzwe. Ariko arabikunda ababwira ati naba umusirikare. Yego. Nibyo rero mama Nicole, wenda tujyanye ikiganiro abana, nibyo urabitangiye bigoranye kandi hari aho biri kugera, wenda tugenda tugana ku musozo. Twavuga ko ubu rero gahunda ufite mu bihe biri imbere ihagaze ite mu guteza imbere cyane, ariko nanone unateza imbere abana bawe? Gahunda mba mfite n'ibitekerezo ni byinshi cyane, we wabishyira mu modoka ya rukururana yaba nto. Wabishyira mu modoka ya rukururana yaba ntoya. Mba mfite ibitekerezo byinshi, ndi kwibaza ikintu nakora kugira ngo abantu badukunda ntibahage ibyo dukora, ndi kwibaza ese ni ibiki twakora kugira ngo abataratumenya batumenye, kuko hari ukuntu burya ushyira ikintu kuri YouTube umuntu akakinyuraho. Hari n'igihe njya nk'ahantu nkababwira ni video zacu mujya muzirebara, bati nkabereka utu twana uzi ko njye ntubona ngo sinigwe nkanda kuri video zacu, ateka nkore subscribe njye mbareba, ukabona ko ni umuntu utabirebaga kubera ko atabibona atarabizi, ariko wenda arabimenye azabireba. Hari seri ndi gushaka kwandika, ubu ndi gusenga Imana impa amafaranga, Imana impe n'ubwenge bwo kuyagura neza cyane, nko mu gihe kiri imbere kitari kirekire cyane ndi gupanga kuzatangira kuyikora. Ubu ndi gukoresha ubwenge bwanjye nkatekereza. Ntabwo ariyo mu kibuga rwose. Bashaka kumena umuti niko. Nashaka kumena umuti. Bagira ngo bahita bayikwiwe. Ariko ntabwo bayitwiwe kuko ntabwo ni igitekerezo ndi gutekereza ko icyo gitekerezo ngize Imana kikaba cyiza, ni igitekerezo ndi kumva ko n'abantu batari n'abanyarwanda bajya bareba. Mba ndi kuvuga ko ninyikora nzajya nshyiraho n'amasabutayito waretse kugikururuza, nzajya nshyiraho amasabutayito kihorere, nzajya nshyiraho amasabutayito y'icyongereza, noneho narangiza ku buryo n'umuntu wayikure bakayikunda atari umunyarwanda yabasha kuyireba, kuko ndabyizera ntashidikanya ko azaba ari seri nziza. Tuzajya dushyiraho komedi n'iyo seri tuyishyireho, byose tubishyireho. Rero nanjye ntabwo nicaye hamwe ntuje, mba ndi gutekereza ikintu nakora kugira ngo ibintu byacu bitere imbere birenge urwego byari biriho. Nikita, ngaho ivuga amazina rero. Nitwa Ineza Ange Nikita Princess Gikomangomakazi Nyoni Jasmine. Ngo nawe uvuge. Iradukunda Nicole Nyampinga Miss Jennifer. Njye ni dukeya. Wowe ni duke. Ngo duke. Rero iyo ugiyemo, iyo ugiye kuri YouTube ukandikamo Nicole, ari we mwana wanjye mukuru, Nyampinga wanjye, ndamwise Nyampinga kuko yajyaga ambwira ati abantu baravuga ngo mama ngo nsa gutya bikamutera ikibazo, nkamubwira nturi Nyampinga ahubwo nzakujyana muri Nyampinga wiyamamaze, nuko nabonye ibya Nyampinga byabaye hatari muri Miss Rwanda. Rero Nikita uyu mutoya nawe ni igikomangomakazi Nikita, iyo ugiye kuri YouTube wandikamo Nicole na Nikita, Nicole and Nikita, uhita ujya kuri YouTube channel yacu ugahita ubona ibiganiro na comedy twakoze. Njyewe abantu nshimira cyane, abantu nshimira, umuntu wa mbere nshimira cyane ni umuntu wese witwa ko ari umufana wanjye. Abafana banjye ndabashimira cyane, hari abantu badukunda ubona ko babikura ku mutima, hahandi ubona ko umuntu rwose aba afite amatsiko yo kureba niye video windi muraza, bakampa ibitekerezo, bakampa ibyifuzo. Ndabyibuka ko kuri birthday Nikita yari yagize birthday, hari abantu banyohereje gift nk'impano bati igikomangoma kazi cyagize birthday, turagira ngo uze kuza kugidushyikirizaho impano. Rero umva mbona ari ibintu ndi kumva nishimira. Ndashimira umuntu wese ahantu aho ariho hose witwa ko ari umufana wanjye. Hari n'abari hanze baba mu bihugu bitandukanye bajya banyandikira, ndabashimira cyane, ntabwo nabavuga ngo mbarangize, ariko ndabashimira. Ikindi nshimira, ndashimira famille yanjye, ndashimira umugabo wanjye umba hafi ntantererane muri ibi bintu mba ndimo, kuko ni ibintu bigoye kuba hari akanshyigikira nubwo wenda atabijyamo kubera ko ntabwo abikunda, ariko ndamushimira cyane umugabo wanjye. Wenda hari umunsi umwe nzamuzana kuri YouTube channel yacu bakamureba. Ikindi ndashimira abantu dufatanya gukora ibi bintu, abantu bampa ibitekerezo, abantu badufasha, mbese ubwo ni team ngari imfasha gukora izi comedy dukora. Harimo director wacu tweditingira akanadufatira amashusho, ndamushimira, n'abandi bose muri rusange, inshuti n'imiryango bose ndabashimira. Time to show up.